ibyishimo.com. Byagenze gute? Byagenze gute boss? Okay. Byari byagenze gutya, sibyo? Buri munsi nagendaga muri yazu urukumva mu buryo bw'umushuti urukumva kubera iwabo yuriya mukobwa urukumva ku muhima sibyo nabafashaga mu buryo bw'amasengesho ng'umuntu ufite kwizera kubaruta sibyo none uriya mugore yari yashakanye n'umugabo nago barakoze isezerano cyangwa mariage runaka yamuwagarasiyo umugabo akagenda umusanze sibyo none uyu munsi ukuntu byari byagenze yari yageze saa yine z'injoro urikumva saa yine z'injoro zigera umugore akambwira na transport mfite yo kugwiza isaha ugaruke urikumva injoro yarangije kugera sibyo uryame nyinjira mu cyumba ngagenda kuryama saa yine funza amaso nga iminota 30 umugore ahita yinjira akambwira profete nindira gato yari yambaye agatenge usohoke hanze dusenge mu nzu kubera ndi kumva ubwoba buzamutse njye kwicara gusa nari nambaye ubusa umugabo uhita ukubita urugo pu afite ikiso ahita ncomeka puwa ndamufata ahita ncomeka kabiri puwa hano sinzi ni muri kubyo ubibona nita musunika pu nsohotse hanze umukozi we kumbe yari iri planinge y'umukozi n'uriya mugabo nabo bagatangira kungwanya bose ngabasunika pfuwa nita niruka nganze ngira amahirwe ngasubira ndi kwiruka urikumva kubera ubwoba amaraso yarimo kuzinguruka cyane ngeze yari abahita bamfata bakansubiza hano wiruka hasi hafi metero 200 wambaye ubusa buri nta kintu na kimwe wambaye era kintu kimwe donc nigiye izi saha ndi kwiruka wowe muri wowe utuye ubundi busanzwe utuye mizi mu kayi gace ok mu bisanzwe kera naturaga igisenyi urikumva nima muri kuvuga ikinyarwanda cyanje neza ndi umunyamahanga na n'iminsi mfite hano mu Rwanda urikumva ariko kera naturaga igoma urikumva ngewe narakoze ibintu by'amategeko urikumva ni gutya ubu ngubu uri kuba hehe ubu ngubu iyi minsi bo nari narangije iminsi 10 ndi kwicara kuri hotel ya Sodoma munsi hotel za Sodoma hano ziba mu gikondo igikono sibyo iminsi ngishurira hotel ya Sodoma kubera narindi gushaka gukora ibintu bya visa byo kugenda hanze Canada nibiri byantindije mu Rwanda urikumva bimeze gutya bakangurira gutya ubusanzwe nyine nguru umunyamasengesho profete njewe bo sinavuga ngo ndarusha abantu bose gusenga ariko arukuntu mushobora kudisikita n'umuntu akareba uyu muntu afite kwizera kubaruta akaba ari kuko akurusha ngirira inama conseil famille antique gutya akambagara ndaza none ikibazo cyate kimeze gutya umukozi w'iriyanzu sibyo muri kunyumva umukozi w'iriyanzu yagiraga ikibazo n'umugore w'iriyanzu kumbi ikibazo cyarimo ndani yariri ikibazo ngo kubera iki profete ajyaza uriya buri munsi umugabo agira ishavu jaruzi urukumva we wasengeraga umugore wasengeraga umugabo kenshi boss n'umugabo we umunsi naraje umugore yarambye afite umprocess forte wanje uze agusengere ngamwambika ibiganza uramo akabo uramugabo akabona si miliyo y'amanyarwanda akamuve miliyo kugura fanta tukagirana icyizere urikumva none uyu munsi yari yabuze amafaranga ya moto umva umuntu ugusenge gusoka isayine kugenda n'amaguru ari igikondo kandi nandi igiceri cy'ijana afite profete reba icyumba ubu ngubu bakugize gutya hagiye gukurikiraho iki bakugize gutya ugiye kwiyambaza amategeko hagiye gukurikiraho iki ikintu uhagiye gukurikiraho iki urajya mu mategeko ujye kurega uragenda gute kumurega uyamaye amafaranga ngiye kwivuza nicyo usaba cyonyine aya amafaranga ngiye kwivuza ni imana itetera umuntu amafaranga ngiye kwivuza kubera ndi umuzima ntabwo nzongera kugera iwe urikumva cyangwa ngafashe ikintu ngakora ubuzima bwanje ndishakira viza kubera ngiye iwacu muri Congo ibingibi ntabwo bibaho ubuzima wanjye ukumvikana nago warasanze ndi hejuru y'umugore we ndi gukora ibintu oya umugore we ashobora kubibaza ujya kumusengera umugabo we mwegeze mubivuganaho we no kugira ngo umusengere yavuze ko bose yabasengeraga bombi yabasengeraga bose narabasengeye ariko uwa mbere narasengeye yari uri umugore we kubera naramusanze iwabo ku muhima amo papa abo aba famiye yose mbese narayifashanya byagenze gute
byagenze gute boss? Okay. Byari byagenze gutya, sibyo? Buri munsi nagendaga muri yazu urukumva mu buryo bw'umushuti urukumva kubera iwabo yuriya mukobwa urukumva kumuhima sibyo nabafashaga mu buryo bw'amasengesho ng'umuntu ufite kwizera kubaruta sibyo none uriya mugore yari yashakanye n'umugabo nago barakuzizerano cyangwa mariage runaka ya muagarasio umugabo akagenda umusanze sibyo none uyu munsi kuno bya byagenze yari yageze sayine zinjoro urukumva sayine zinjoro zigera umugore akambyira na transform fit yo kugwiza isaha ugaruke urukumva injoro yarangije kugera sibyo uryame nyinjira mu cyumba ngagenda kuryama sayine funza amaso nga iminota 30 umugore ita injira akamira profete indira gato yari yambaye agatenge usoke hanze dusenge munzu kubera ndi kumva ubwoba buzamutse nje kwicara gusa nari nambaye ubusa umugabo itukupita urugo pu afite ikiso ahita ncometa puwa ngamufata yati kukubisa icyo ahita ncometa kabiri puwa yagiye kubisa icyo hano sinzi ni muri kubyo ubwibona nitamusunika pu sote hanze umukozi we kumya riri planning y'umugozi n'uriya mugabo no bakatangira kungwanya bose ngabasunika pfwa nitaniruka nganze ngira amahirwe ngasubira ndi kwiruka ukumva kubera ubwoba amarasi arimo kuzinguruka cyane ngeze yari yabahita bamfata bakansubiza hano ibi ni byo mfite metero 200 wambaye ubusa buri nta kintu kimwe wambaye era kintu kimwe donc nigiye isa ndi kwibuka wewe muri wowe utuye ubundi busanzwe utuye mize mu kayigaje okay mu bisanzwe kera naturaga igisenyi ukumva nima muri kuvukira Rwanda cyanje neza ndu munyamahanga na n'iminsi fite hano mu Rwanda ukumva ariko kera naturaga igoma ukumva nge narakoze ibintu by'amategeko ukumva ni gutya ubu ngo uri kuba hehe ubu ngo iyi minsi bo nari narangije iminsi 10 ndi kwicara kuri hotel ya Sodoma Musi hoteli za Sodoma hano ziba? Imigikondo. Igikondo, sibyo? Iminsi ngishurira hoteli ya Sodoma kubera nari ndi gushaka gukora ibintu bya visa byo kugenda hanze Canada. Ni ibintu byantindije mu Rwanda. Urukumva? Bimeze gutya. Bakangurira gutya. Ubusanzwe nyine ngura umunyamasengesho profete. Njewe? Bon. Sinavuga ngo ndarusha abantu bose gusenga. Ariko arukuntu mushobora kudiskita n'umuntu akareba uyu muntu afite kwizera kubaruta. Akaba ari kuko aprocha ngirira inama conseil famille anjikite gutya akambagara ngaza none ikibazo cyate kimeze gutya umukozi w'iriyanzu sibyo muri kunyumva umukozi w'iriyanzu yagiraga ikibazo n'umugore w'iriyanzu kumbi ikibazo cyarimo ndani yariri ikibazo ngo kubera iki profete ajyaza urya buri munsi umugabo agira ishavu jaruzi urukumva Wewe wasengeraga umugore wasengeraga umugabo kenshi. Boss. N'umugabo we umunsi naraje umugore yarambye afite umprocess forte wanje uze agusengere. Ngamwambika ibiganza. Uramo akabo uramugabo akabona 6 miliyo y'amanyarwanda. Akamuve miliyo kugura fanta. Tukagirana ikize. Urukumva? None uyu munsi yari yabuze amafaranga ya moto. Umva umuntu gusenge gusoka isayine kugena n'amaguru ari igikondo kandi nani igiceri kijana afite. Profete rebicyumba. Ubu ngubu bakugize gutya hagiye kwikira hiki. Bakugize gutya ugiye kwiyambaza amategeko wagiye gukurikira iki ikintu uhagiye kwikira iki urajya mu mategeko uje kurega bagenda gute kumurega oyama amafaranga ngiye kwivuza nicyo usaba cyo nyine aya amafaranga ngiye kwivuza ni imana itetera umuntu amafaranga ngiye kwivuza kubera ndu muzima na nzongera kugera iwe urukumva cyangwa ngafasha ikintu ngakora ubuzima bwanje ngishakira visa kubera ngiye iwacu muri Kongo ibindi binago bibaho ubuzima abantu gukumvikana nago warasanze ndi hejuru y'umugore we ndi gukora ibintu oya umugore we washobora kubibaza ujya kumusengera umugabo we mwegeza mu bivuganaho we no kandi yavuze ko umusengera yavuze ko bose yabasengeraga bombi yabasengeraga bombi yabasengeraga bose narabasengeye ariko uwa mbere narasengeye yari umugore we kubera naramusanze iwabo kumuhima amo papa abo aba famiye yose mbese narayifashanya byagenze gute bose Okay. Byari byagenze gutya, sibyo?
buri munsi nagendaga muri yazo urukumva mu buryo bw'umushuti urukumva kubera iwabo yuriya mukobwa urukumva kumuhima sibyo nabafashaga mu buryo bw'amasengesho ng'umuntu ufite kwizera kubaruta sibyo nono uriya mugore yari yashakanye n'umugabo nago barakoze isezerano cyangwa mariage runaka yamuwagarasiyo umugabo akagenda umusanze sibyo nono uyu munsi ukuntu byari byagenze yari yageze saa yine z'injoro urukumva saa yine z'injoro zigera umugore akambwira na transport mfite yo kuguhiza isaha ugaruke urukumva injoro yarangije kugera sibyo uryame nyinjira mu cyumba ngagenda kuryama saa yine funza amaso nga iminota 30 umugore ahita yinjira akambwira profete indira gato yari yambaye agatenge usohoke hanze dusenge mu nzu kubera ndi kumva ubwoba buzamutse njya kwicara gusa nari nambaye ubusa umugabo uhita ukubita urugo pu afite ikiso ahita ncomeka puwa ngamufata ahita ncomeka kabiri puwa agikubisaho icyuma hano sinzi ni muri kubyo ubibona nita musunika pu nsohotse hanze umukozi we kumbe yari iri planning y'umukozi n'uriya mugabo nabo bagatangira kungwanya bose ngabasunika pfuwa nita niruka nganze ngira amahirwe ngasubira ndi kwiruka urikumva kubera ubwoba amaraso yarimo ari kuzinguruka cyane ngeze yariya bahita bamfata bakansubiza hano wiruka hasi hafi metero 200 wambaye ubusa buri nta kintu na kimwe wambaye era kintu kimwe donc nigiye isa ndi kwiruka wowe muri wowe utuye ubundi busanzwe utuye mize mu kayigaje ok mu bisanzwe kera na turagi gisenyi urikumva nima muri kuvuga ikinyarwanda cyanje neza ndi umunyamahanga na n'iminsi mfite hano mu Rwanda urikumva ariko kera naturaga igoma urikumva ngewe narakoze ibintu by'amategeko urikumva ni gutya ubu ngubu uri kuba hehe ubu ngubu iyi minsi nari narangije iminsi 10 ndi kwicara kuri hotel ya Sodoma munsi hotel za Sodoma hano ziba mu gikondo igikono sibyo iminsi ngishurira hotel ya Sodoma kubera nari ndi gushaka gukora ibintu bya visa byo kugenda hanze Canada nibiri byantindije mu Rwanda urukumva bimeze gutya bakangurira gutya ubusanzwe nyine ngura umunyamasengesho profete njewe sinavuga ngo ndarusha abantu bose gusenga ariko arukuntu mushobora kudiskita n'umuntu akareba uyu muntu afite kwizera kubaruta akaba ari kuko aprosha ngirira inama conseil famille antique gutya akambagara ndaza nono ikibazo cyate kimeze gutya umukozi w'iriyanzu sibyo muri kunyumva umukozi w'iriyanzu yagiraga ikibazo n'umugore w'iriyanzu kumbi ikibazo cyarimo ndani yariri ikibazo ngo kubera iki profete ajyaza uriya buri munsi umugabo agira ishavu jaruzi urukumva wewe wasengeraga umugore wasengeraga umugabo kenshi boss numugabo we umunsi naraje umugore yarambye afite un process forte wanje uze agusenyere ngamwambika ibiganza uramo akaba uramugabo akabona si miru y'amanyarwanda akamve mirinye kugura fanta tukagirana ikize urukumva none uyu munsi yari yabuze amafaranga ya moto umva umuntu gusenge gusoka isayine kugenda n'amaguru ari igikondo kandi nani gikeri kijana afite profete rebicyumba ubu ngubu bakugize gutya hagiye kwikiraho iki bakugize gutya ugiye kwiyambaza amategeko bagiye gukurikira iki ikintu uhagiye gutya ukirajya mu mategeko uje kurega bagena gutya kumurega oyama amafaranga ngiye kwivuza nicyo usaba cyo nyine aya amafaranga ngiye kwivuza ni imana itetera umuntu amafaranga ngiye kwivuza kubera ndu muzima nanga nzongera kugera iwe urukumva cyangwa ngafasha ikintu ngakora ubuzima bwanje ngishakira visa kubera ngiye iwacu muri Congo ibingibi ntabwo bibaho ubuzima wa ngukumvikana nago arasanze ndi ejuru y'umugore we ndi gukora ibintu oya umugore we ashobora kubibaza ujya kumusengera umugabo we mwegeza mu bivuganaho we no kandi yavuze ko umusengera yavuze ko bose yabasengeraga bombi yabasengeraga bose narabasengeye ariko uwa mbere narasengeye yari umugore we kubera naramusanze iwabo kumuhima amo papa abo aba famiye yose mbese narayifashanya ni buriya buryo